I Kanombe mu Busanza, urusengero rwa mbere rumaze gusenywa, mbese rugeze ku butaka hasi. Wakibaza ngo bigenze bite? Ese nurwaye hehe? Kurikira inkuru rero, hanyuma wumve uko bigenze. Hanyuma ni urusengero rwari rumaze igihe kabisa rukora, urusengero rwari rufite abakirisitu benshi. Ni urusengero rwari rumaze gutwara amafaranga atari makeya, ni urusengero rwari rumaze kumenyekana hirya no hino bitewe n'imirimo n'ibitangaza Imana igenda ihakorera. Aho yari yaramaze guhamagara umukozi wayo cyangwa se gutoranya umukozi wayo, ikamugabira umurimo hariya mu Busanza bwa Kanombe. Hey, abantu benshi bamaze kuhamenya, bari bahazi, ahazwi nko kwa Mama Ito. Ni urusengero rwose bari bamaze kumenya cyane rwose kwa Mama Ito. Nta bantu bari muri Kigali ngira ngo batahazi, cyane cyane muri tuno turere tugize umujyi wa Kigali, ariko n'abavaga mu ntara hirya no hino bazaga bitewe n'imirimo Imana yahakoreraga. Hanyuma rero inkuru y'incamugongo itubwira ko ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa cyenda, mu masaha ya saa 4 za mu gitondo, mu masaha ya saa 4 za mu gitondo, aribwo ipiki cyangwa se ibikoresho byo gusenya byatangiye gukora kuri runo rusengero. Byari ibintu bikomeye, byari ibintu birebetse nabi ku bantu barere kubireba cyane, byari biteye ubwoba. Ariko bamwe bakuye bakarenge bariruka, baravuga ati: "Ibi bintu ntabwo byaba tubirebesha amaso." Abandi mu baturage barazunguruka, baravuga ati: "Rwose ibi bintu ntabwo byumvikana." Abandi bati: "Ishyano riratugwiriye, mbese Mana Nyagasani, turabigenza gute?" Ngira ngo abenshi nuko n'ubutayu bwamaze guhagarara, abenshi baba bamaze kugera mu butayu, bagiye kubaza Imana ibintu bibaye. Ariko abenshi ngira ngo ubu bari ku mavi, bari kurira, bavuga ati: "Ibintu tubonye ni amayobera, ni amayobera, ni amayobera." Hanyuma rero ngayo nguko, ubwo bamwe bari barimo bibaza ngo: "Ese urusengero rwacu twasengeragamo ko rwahagaze, rwafunzwe?" Noneho bongeyeho n'amarira avuga ngo ruribagiranye burundu. Burya iyo hamaze kuvaho amabati, hakavaho igikanka, hakavaho amatafari, hakavaho kurinda bugera hasi ku butaka, ubwo nyine mu yandi magambo biba byamaze kuba danger, yes. Hanyuma rero ngira ngo murimo muragenda mubireba ku masikirini yanyu, amafoto tugenda tubereka uko bimeze. Cyane ko inkuru nyine ni uko inkuru ni iy'akababaro, ariko mu ruhande rumwe, mu rundi ruhande abandi mumenye ko ariko byavuzwe yuko insengero zitujuje ibisabwa cyangwa se insengero zubatswe mu kajagari, izo ngizo nyine kabisa zitemewe. Ubwo mu yandi magambo, iyo bavuze ngo ntizemewe, aba ari ku butaka cyangwa se gukuraho ukajyana amabati hirya, ukareba ikindi kintu uyakoresha. Ariko ndibaza bamwe barimo baribaza ngo koko aya mazu nibura iyo bareka, cyangwa se izi nsengero iyo bareka tukajya tuzikoreramo n'ibindi birori. Hari abantu bashobora gukodesha aya masare bitewe n'uko aya masare yari atwaye amafaranga menshi. Wenda se ntitube tugisengeramo, ariko nibura abantu bakaba bakora ubukwe, bakaza bakiyakiriramo, bagakora amaresebusiyo, cyangwa se n'abantu bakeneye kuba bakenera salle zo gukoreramo inama bakaba bazikoreramo inama. Ngaye nguko, urusengero rwose bivugwa ko rwamaze rwose kuba rwakwibagirana, ni urusengero rwamaze kuba rwakwibagirana cyangwa se rwamaze kuba rwashyirwa hasi. Buriya iyo mvuze ngo kwibagirana, iyo urusengero rwamaze gusenywa nyine, ubwo bivuze ngo n'ibikorwa byarwo biba byamaze gusibangana cyangwa se kwibagirana, yego. Hanyuma tubone gukomeza rwose, Mama Yito, tukubwire ngo rwose komera. Komera rwose, komera, komera rwose mukozi w'Imana, komera mukozi w'Imana, ndetse n'abo mukorana cyangwa se abo mwakoranaga bose, turabakomeje, turabakomeje, ndetse n'abandi mwese mufite insengero zagiye zihura n'aya mabwiriza cyangwa se zigongwa n'aya mabwirizwa, aya mabwiriza, zikaba zarageze mu zitujuje ibisabwa cyangwa se mu zubatse nyine mu buryo butemewe, yego. Hanyuma ngayo nguko, ngayo nguko, ubwo amaso yanyu namwe arimo aragenda aguha. Nawe rero niba usigaye urusengero rwawe rugihagaze, ushatse waba wikuriraho amabati. Niba uzi ko ruri gukemangwa mu ziri gukemangwa, waba wikuriraho amabati, ugakuraho n'inzugi kugira ngo bitazagira ikibazo, kuko urabona ko ibikorwa kabisa byatangiye gushyirwa muri gahunda. Byaravuzwe, abantu batangira kujya bavuga ngo ni ibintu bitazasohora, ni ibintu by'amagambo, ni ibintu. Oya, ntabwo ari amagambo, ahubwo abafite insengero muzi ko zitemewe cyangwa se zitujuje ibisabwa, bikaba byaravuzwe mukabigira imikino. Ubu mwabibonye ko rero ibintu byatangiye kuba, byatangiye gukorwa cyangwa se gushyirwa mu bikorwa. Kuraho amabati yawe niba uzi ko rutemewe, kuraho amadirishya, kuraho ibikoresho ubona bishobora kuba byaba byakubyarira inyungu cyangwa amafaranga hakiri kare, kugira ngo hatazagira ibihangirikira. Ngayo nguko, ngayo nguko. Mugire amahoro y'Imana, kandi Imana yera yo mu ijuru ibagire neza. Ndabakunda. Ukwezi kwa 9 2024, kuva isaa 4 z'amanywa kugera isaa 9 z'amanywa, nibwo bivuga yuko uru rusengero rwabashije kuba ruri gusenywa, ndetse kabisa rukurwaho, rushyirwa hasi ku butaka kabisa. Ngira ngo murimo murabireba ku masikirini yanyu, ngira ngo murimo murabireba. Hanyuma rero ni inkuru kabisa ibabaje ku ruhande rumwe, ku bakirisitu, ku bantu bahasengeye, ku bantu bumvisha Imana, ku bantu baherewe amasezerano, ku bantu Imana yavuganiye nabo hariya kandi ikasohoreza imirimo n'ibitangaza. Hanyuma rero ni abantu benshi bafite agahinda, nkurikije amakomenti y'abantu cyangwa se ibitekerezo by'abantu ndi kujya numva, nubwo benshi batari ngombwa ko baza kuri mikoro kubwo umutekano cyangwa se kubw'impamvu zabo bwite, ariko barimo baragira bati: "Rwose turababaye cyane, turababaye cyane. Ahantu twahumviye Imana, ahantu twaherewe amasezerano, ahantu twakuye amazu, twahubakiye amazu, twakuye abagabo, twakuye abagore, twakoreye ibirori." Mbese abantu benshi barimo bararira bavuga ati: "Rwose ibi bintu ntabwo tubyumva." Bamwe bari kuvuga ati: "Banza ari inzozi." Abandi bari kuvuga ati: "Rwose twebwe turabona ari amahano." Abandi, mbese buri wese arimo arabivuga ukwe, buri wese arabivuga. Hanyuma ikaba ari inkuru y'akababaro cyane, bitewe n'uko abaturage cyangwa se bamwe mu bahasengeye barimo bararira cyane, bari kubogoza bavuga ati: "Rwose ibi bintu tubonye, ibi bintu tureba, ibi bintu tubonye, ntabwo twumva niba ari ku manywa cyangwa niba ari nijoro, niba turi mu nzozi, ntabwo tubizi." Cyakoze icyo barimo baravuga ati: "Tuzi yuko Imana ishobora byose, kandi ntakibasha kurogoya imigambi yayo iyo ari yo yose." Hanyuma rero ngaye nguko, ni urusengero rumaze rwose gushyirwa hasi. Ngira ngo murareba mukabona inyubako yarwo uburyo yari yubatse. Ngira ngo murimo murareba uburyo rwari rwubatse. Rwose rwatwaye amafaranga atari makeya. Ni urusengero rugaragara ko rwari rwatwaye amafaranga atari makeya, haba inyuma ndetse n'imbere harwo. Cyane cyane nk'abantu basengeyeho bavuga ko imbere hari harimo ubwiza bwinshi burenze ubwo hanze. Cyane cyane ko batubwira ko hari harimo amakaro, amaparafo y'amarangeti, amasound proof, hari harimo mbese ibintu byinshi byatwaye akayabo k'amafaranga. Ubu rero rukaba rwamaze gushyirwa ku butaka, rwamaze gushyirwa ku butaka. Ngaye nguko, ngaye nguko. Mu yandi magambo, ba bantu bafite inganzo yo kuririmba, nimwongere muvuge ngo ibintu birakaze. Ibintu birakaze, ibintu birakaze. Amazi si yayandi, amazi si yayandi kabisa. Ibintu bigize gute? Ibintu birakaze. Insengero zubatse mu kajagari cyangwa se insengero zitujuje ibisabwa, yewe ga data we! Ubwo bivuze ngo na bamwe mwari mwaranze kwemera, mutangire mwemere ko ewana ibyavuzwe bigomba kugira gute? Gusohora. Reka mbashimire mwe mwabanye natwe. Hanyuma wowe ubanye natwe ari ubwa mbere, tukanda kuri subscribe, ndetse comment yawe tuyibone aha ngaho. Mpabaye ku bwanyu, muhabaye ku bwanjye, kugira ngo tubashe kuzamuka, twinjire hejuru cyane, kandi tubane gatanu kuri gatanu. Ndabakunda rero. Like yawe, hanyuma share, ni ibintu byanyu, hanyuma ubundi tugakomeza tukinjira mu buryohe. Njye ndi Niyongira Bernard. Ikiganiro ni Hirya no Hino byifashe bite. Ijwi ry'Abahanzi rero TV, mba mpababereye kugira ngo tubashe kuzamuka mu bicu. Ndabakunda, mugire umugoroba mwiza. Ciao. Ijwi ry'Abahanzi TV.